tubereke umusore waje kurambagiza umubiri wacu imenende ibyo dushaka bamutwere agize ati umuryango wacu twaremereye umukobwa akaba amara ububasha kugira ngo mbashe nanjye gusaba abashyitsi batugendereye imbavu ndende nakubwiye koko tubarebe ndagira ngo iyi umusaza wo ku ruhembe rw'ibumoso aduhagurukirize abo basore rwose natubwiye tubarebe mbere yuko tubereka umugeni wacu ndabona nk'uko babitubwiye rwose ni abasore b'imbavu ndende abasore beza abasore b'uburanga ndagira ngo noneho muri bwa bubasha data yampaye ndebe no ku muryango w'iwacu icyo nzi neza ko dufite abakobwa bateye nk'ibisabo muri bwa butwari data yampaye kugira ngo umusore nawe umukobwa mukomeza muza rwose mutambuka zitore amashyi menshi nabibona rwose kuri umuryango wiga ugahigura nk'uko twabibasezeranyije abakobwa bacu ngaba kandi ni abakobwa beza abakobwa b'uburanga buje n'umuco babasuhuze ndetse mu kanya nibwo umusore ntabwo harahiye twimanukire ndetse ku ruhande rwe rw'iburyo ndabona hahagaze umusore w'igikwerere umusore mwiza rwose uwo musore nawe akaba yanimboreye ati mushiki wanjye namurebereye igihe kinini mushiki wanjye namurinze amahwa agiye kuvoma kugira ngo asigare mu gikari amahwa akamujomba akamushyiraho icyasha umubiri we mwiza kugira ngo atamwangiriza itoto nicyo gihe rero ngo nemerere umusaza umusaza Smile.
umusaza igihe abasaza bari bakwiye kugira ibyo bemeranyaho, ndagira ngo sabe umugeni ndabona kuri koto y'umusore nk'uko bari bamaze kubinyongorera ko hari igikorwa yashakaga gukora, atambuke yegere imbere. noneho uburenganzira bwo kugira igikorwa ugaragaza nk'uko wari wabisabye mu maso data yampaye nanjye ndakwemerera. umugeni ati reka nganirize musaza w'umukobwa, ati nganirize nta gicwa ntabo hari utuntu ako fafarimo iki mama oji bisa nkaho ni mu biganza nkaho hari icyo bemeranyije. nicyo gihe ngo musaza w'umukobwa nawe rero atwereke koko ko hari ubwumvikane bubaye cyangwa se ukwemeranya bubaye hagati yabo. ndabona atambutsa umugeni gake gakeya amwegereza umugeni. akira nanjye mfata amafoto yose ntabwo nagufotoye kandi bihagarara neza. yemerere umukobwa nagira ngo yemerere umusore noneho agiye kwereka, nagira ngo yemerere umusore agiye kwerekana umugeni umuryango we, uburenganzira noneho bwo kujya kwereka umugeni umuryango wawe, ubamumurikire. w'ibihe byose. none rero umukobwa nawe ati mu muco wacu tugira umuco twatojwe nk'abari b'u Rwanda, sinava hano nagize icyo nereka data bukwe ndetse na mabukwe. nicyo gihe rero ngabereka umuco yatojwe. umukobwa ati rwose ndayikwambika data bukwe, ndayikwambika kuzapera umugabo. ati reka ngoye n'agakoni ko kugisindagiriraho rwose, dore wakoze akazi gakomeye, wabayeho ntarindi. umusore ati reka mfite na mama mwiza, mama wandeze, mama wanyitangiye amezi 9, akajya agenda yitonze atambuka gake gake kugira ngo inda yanjye idahungabana, nkaba ndinze aho ngira ngambaye umuntu w'umugabo. ati nawe nguyu rwose. umukobwa nawe ati sinatangwa kumuha impano, yakoze akazi gakomeye cyane. ibyo bintu rwose mubihe amashyi.
barakoze cyane. Ndabona umukobwa ari kongorera umusore, eterega nanjye mfite ababyeyi ngo nkomokamo, ati ndetse rwose mfite umuryango mwiza. Umukobwa ati cyo ngwino musore mwiza mugabo wanjye, dore ko ubu ngubu naguhawe, reka nkwerekeze ku muryango wanjye, nkwereke ababyeyi bandeze. Ati umukobwa ndabona yongorera umusore ati dore nguyu data wandeze, dore nguyu data wandebaga igisuri ngiye guteshuka ku butwari, dore nguyu data wankumiraga gukora ikibi cyose, ati dore nguyu data rwose warebaga igitsuri rwo abacagaho bandeba, abarungurukaga mu gikari cy'iwacu batarabyemererwa, ati akaba ari wowe wahaye ikaze ryo kugera mu gikari cyacu ufite uburenganzira. Umusaza nawe ati ngwino ngwemo umusore wanjye rwose, dore nguko uko umukobwa wanjye namureze neza. Umusore nawe ati sinatangwa, umusore ati sinatangwa data bukwe, ngomba kumwambika akantu rwose nkamuha n'inkoni izajya imusindagiza agiye ku rugendo. Ati data bukwe warakoze, nabonaga mwongorera, ati warakoze, wakoze ibikomeye, umukobwa mwiza nk'uyu uteye nk'igisabo, nanjye nzamufata neza. Umukobwa ati kandi mfite na mama mwiza, ati mama wanjye rwose yanyigishije imico ikwiriye, yampaye uburere, yandeze nk'umwari ubereye u Rwanda, akaba ariyo mpamvu nawe wabashije kumbona ukanyemera. Umusore nawe ati rwose sinatangwa, mabukwe ndamuha Imana rwose imukwiriye nk'umubyeyi wareze neza. Umusore arakoze, n'umwari wagiye kwerekana umusore segera uruhimbi. Kuba bemeye ko iyi munsi rwose ugenda neza, hakabaho n'ubwumvikane. Umusaza wo ku ruhembe rw'ibumoso arayongoreye, arambwira ati rwose ntabwo naje amaramasa, ndetse umukobwa wanyu ntabwo tuje kumutwarira inzoga twazanye. Ati hari ijambo nifuza kugeza umusaza wo ku ruhembe rw'iburyo, reka rero nemerera umusaza wo ku ruhembe rw'ibumoso agira icyo tugezaho kuko yari abinsabye, nanjye nkaba nsabye uburenganzira data akaba abinyemereye. Murakoze murisanga rwose cyane ko twabaye umuryango umwe, umwanya ni uwanyu. Murakoze cyane ndashimira by'ukuri tukaba twarebye gusanga umukobwa wanyu akwiye, ntabwo akwiye gusohoraho gutyo gusa, amwara ndetse mwaramutakajeho. Mu by'ukuri tukaba twari twateganyije gukohereza inka 10 zihaka. Mabara, ese sitawe wamutanga. Reka dusabe umutahira wacu ayivugire.
isigambuye databuja rero ziriya nka ziba izawe ziri mu rwuri rwawe ziri ku izanjye iyo ziri inyuma zirongoye imbere aho zirisha nagira ngo banze zibabwire zose uko zingana yanjye nitwa Sine Sine yanze kurisha hanze ngo n'inyama irashaka kuyiramukira nagira ngo umurere databuja si umuntu ushaka akamaro k'inguyo kandi ari we mutunzi uri na mukuru kunduta nagira ngo izi nguyo n'iz'inka zawe kugira ngo zigushyikire rero databuja nagira ngo umurere n'uruhanga umurere no kwindagirisho kwizagiye nzajya mba ndagiye ndimurana umugisha kandi inka zibyara databuja kugira ngo amaze kukubwira amazina y'inka zaga n'umukobwa wawe wazumvise zose n'inka nziza z'ibigwi nagira ngo umurere n'uruhanga umurere no kwindagirisha yanjye kugira ngo nijye ndagira inka zigishije databuja mu muco wa gishumba turangwa no gutukana sinagenda n'abatutse kandi aricyo kintu kituranga murakanyerera umuti mu kwita urubavu bati umutahira wacu cyangwa se umushumba nk'uko ubyifuza akoze cyane avuze inka avuze amazina yazo ndetse umuryango w'umukobwa ndizera ko bumvise inka zabo umukobwa wabo ndetse n'umuryango wa Ndori bumvise uburyo ndetse ibirori byacu bigenze neza umutahira arakoze tugeze muri ka kanya keza rero abashyitsi batugendereye ndetse n'abasangwa aho baciye rwose umuhanda wacu wari urimo akavumbi twagira ngo umumanuravumbi ndetse babashyiraho n'akantu ko kwisegura akantu gafata mu nda reka tugere muri ka kanya ko kwiyakira abakobwa bacu rwose twakirira abashyitsi ndetse naje kugira umubano atizihiwe akazi keza yaraduhaye gasusurutsa abantu bose bateraniye aha nagira ngo rero muri aka kanya nsabe umugeni n'abarugo abageni bombi bagejuru rwose
ndetse kandi mukanakira abaje babagana neza, ndetse kandi namwe ubwanyu hakarangwamo gutoneshanya. Abageni bacu bave mu byicaro bajya mu gikoni kugira ibyo bategurira abashyitsi kugira ngo batwakire rwose, ndetse bagaragaze ko bazajya bakira abashyitsi baje babagana mu gikoni kugira ngo bajye kudutunganyiriza umunsi. Mu gihe tugitegereje ko bitugeraho rwose, harimo abantu abageni ati rwose tunatetse kandi ntitujya dushiririza. Bikarangwa n'icyanga ndetse n'impumuro nziza, mukomeza bose rero bakaba bagiye kutwereka ukuntu bazajya bakata umutsima w'abashyitsi, nsaba abantu begereye abageni kugira ngo babakinguke babashe kwereka abantu uko bazabasha gukata umutima w'abashyitsi. bamunzi inzira kujya kwa ati mukunzi mwiza rwose uwancavuje umutambukanyi wanjye, nagira ngo mwereke ko dukatana, kugira ngo nsabe abantu muri hano mubamere amashyi rwose. Ati mutambukanye rega ubusore buravuna, ariko nanjye nzi gukata umutsima. Ati ndetse reka nze mwereke nuko basuka icyo kunywa. Ati ngewe Wilson umugabo wawe aka kanya kugeza ubu nabiherewe uburenganzira, nagira ngo mwereke uko basuka icyo kunywa. Ati mukunzi rwose rega ntuzajya uvunika wenyine. Ati nanjye hari ibyo nzajya ngufasha rega, umutware ni uyobora ibintu byose. Ngayo nguko Wilson rero ati Wilson ati mukunzi rega nubwo bakumpaye inshingano zo kukurera n'izihagarikiye aha ngaha, nzakomeza nkurere nk'umugabo wawe, nk'umukunzi, nk'umutambukanyi. Ati niyo mpamvu ngiye kukurisha kuri uyu mutsima mbere na mbere, ndetse nkaza kuguha no ku cyo kunywa nagusukiye. Wilson ati reka abagaragu, ati burya umuryango wacu twari n'abakungu, tugira abagaragu bagiye kutuzanira ibikoresho kugira ngo mbashe kugutamika kuri uyu mutsima. Ngamba najyaga matambuka gitwari, reka ngukatire kuri uyu mutsima nguheho rwose wumve icyanga cyawo. Aterega rwose mwari wanjye kugutonesha biri mu nshingano mfite. Ati nagutamika
badukurikiye ati rwose ntaratangwa uwo mutsima utaza kukuniga ati erega no gutamika tutazakuniga turi kumwe ati reka biri mu nshingano ufite amashyi yose inshingano ze umuhungu wawe yirwanaho. uyu muhungu ni akamarama. Isabella nawe ati sinatangwa kugutamika mugabo mwiza ati umugabo mwiza rwose nanjye kwitaho n'inshingano umuryango wawe wumve ko nanjye ngiye gukomeza inshingano zo kukwitaho ati reka nkoreshe ya mukita yawe dore ko imitungo yawe yabaye iyanjye n'iyanjye yabaye iyawe utamike Isabella ati rwose reka nitamikiye imigabo yanjye umugabo mwiza umugabo w'igikwerere Isabella nawe ati mugabo mwiza rega sinatuma bikuniga mari ati ndaguhereza ako kumanuza umutima ati rwose nywaho umanuze umutima Smile. ati mwabibonye rwose igikorwa cyerekaniye aha ati igikorwa twerekaniye aha ngaha ni ukugira ngo twereke umuryango wacu ko ni ukugira ngo twereke umuryango wacu haba ku muryango w'umukobwa n'uw'umusore yuko gutonesanya ari ibisazi bituranga kugira ngo umukobwa wacu nicyo gihe rero nicyo gihe kugira ngo batambuke bombi bagaburire imiryango yabo uko ari ibiri babagezeho